singa iyo makuru ari kuri ako baranundi umuziki wari waratangiye kubananira buriya se cyangwa wari warakuze n'ukuvuga ngo mu byukuri buriya bagitandukana na muyoboke pe wabonye ko byatangiye gusa naho byanze byatangiye gusa naho wara muyoboke nubwo nje hari ibintu byinshi ntemeranyaho nawe ariko nemera ko ari umuntu rwose warushoboye gufata umuhanzi akamumanaginga umuhanzi akabona amafaranga cyangwa se akabasha kubaho nguhaye ikaze we wahisemo kubana natwe kuri B Media TV nitwa Anko Ken ndasuhuza abantu bari mu ntara eshanu z'igihugu ariko kandi ndasuhuza n'intara ya gatandatu ya diaspora abafite imipaka y'ibihugu barimo ihana imbibi n'u Rwanda ndabasuhuje ubwo n'u Rwanda Burundi Uganda ndetse na Tanzania uwumva ikinyarwanda wese ndamusuhuje ariko ndasuhuza abari muri Afrika muri rusange ndetse no hanze ya Afrika nkuko mubizi rero tuba dufite ingingo nyinshi zitandukanye uyu munsi ndi kumwe n'umugabo ari kuri kwegera ikiciro cy'abapapa bazo urakaza neza urakoze cyane yankoke watubyibuhanye ubushidikanyaho duherukana nkiri umusoro banza ariyo mpamvu watubyibuhanye korohera ari ndaho ndashimira Imana nawe anje nda urugo rukuguye neza urabibona nawe komeze neza ubibona se uragenda urenga cyakiciro cyo kwirabura ujya kuba mu bururu bwijimye avuze ngo ndimo ndabashokora pazo mu rugo bite amakuru y'iminsi duherukana nkuko warabivuze statite arahinduka duherukana kera nkiri umusore ako bya byose nkashize nk'umwaka tudahura umwaka ujya kubugera kuko cyaburabyo nyakwigendera imana muhe ni ruhuko ridashira ibintu byinshi byarahindutse cyane ibintu byinshi byarahindutse yameze neza by the way uziko ahubwo ntabyibukaga ko ari inshuro ya kabiri uje kuri kamera za BMD cyane inshuro ya kabiri kabisa ubu rero ubu hagiye tujye gufungura chapitre y'ibiganiro bishya na pazo pazo uri umunyamakuru ubimazemo igihe navuga ngo kitari gitoya imyidagaduro nyarwanda uyirebera hafi uyikurikiranira hafi ni nabyo biganiro ukora reka duse nk'abinjiraho kuri profile yawe gatoya kugira ngo abantu bamenye umuntu turi kumwe mu kiganiro ya nkuko bivuze nibyo ndu munyamakuru nubwo muri iyi minsi sa naho hari ibindi binari mugiyemo gakeya ntari kuboneka cyane kuri mikoro no kuri kamera ariko ndu munyamakuru maze imyaka itandatu mu itangazamakuru ry'imyidagaduro usibye ko umunyamakuru ntakajya yirimita ushobora kuvuga imyidagaduro aje kumva ni mu kiganiro cy'ubukungu cyangwa cy'ubucuruzi yego ndu munyamakuru watangiye mugabo itangazamakuru 2016 kuri Radio Voice of Africa hanyuma nza kunyura ku zindi radio nka Hot FM ubu nikibaho yabaye Capital FM kwa Kevin yego katuramo barimo bantu bafite rekoro yuko ngo bakoze igihe gito yabakambura abanyamakuru ibyo byo wenda ni ibindi ntabwo ndi bubyinjiremo ariko ubwo ntibiba bihari biravuga ibyo ari byose ubwo ari amakuru kandi tukaba turi abanyamakuru ubwayo nayo arahari wenda nubwo uyu munsi ari byo turi buganireho hanyuma naje no guca ku isango ku gatoya nza no kugera kuri Fine FM ariho mperuka ya iyo uvuze ngo ariho uheruka bivuze ko utakiriyo bivuze ko ubu ngubu ntahari mu buryo ntabwo navuga ko ndi umukozi wa Fine FM wenda mu buryo bweruye sibye ko ndimo ndakorana nayo ariko wenda mu minsi iri imbere hari gahunda turi gupanga wenda abantu bazabimenya ariko kugeza ubu ngubu ndi gukorana na Fine FM mu buryo navuga ko ntari umunyamakuru wayo uburyo bw'ubucuruzi ya cyane yego ntabwo naringize ngo dukure iyo profile kugira ngo umuntu yumve ibyo tugiye kuvuga abihe n'uburemere bikwiye abasanzwe badukurikira barabizi ko tuganira ku ngingo zitandukanye ariko zitarimo kurengera tujyana n'umurongo tuganira ku bitekerezo ntabwo tuganira ku bantu
Ikibazo cya mbere nifuzaga ko uyu munsi tuza kuganiraho tumaze iminsi ngira ngo iki cyumweru turimo ni cyumweru twise honeymoon umuhanzi The Ben weekend yari turi mu cyumweru cya honeymoon umuhungu w'abanyarwanda yararongoye yateye ikirenge mu cyanyu ariko mbere yuko arongora ntabwo kurongora ko ari byo turi buze kugira inkuru nubwo tumwifuriza urugo ruhire mbere yuko arongora hari nkuru nyinshi zavugwaga n'ubu ngubu zikivugwa muri iminsi biragoye kuvuga uwitwa Bruce Melody utavuze The Ben cyangwa ngo uvuge The Ben utavuze Bruce Melody navuga ko binaterwa nuko ari amazina manini umuziki wacu ufite byaje kurema rero icyo twakwita urwango cyangwa uruntu runtu bo bashobora kuba badafitanye ariko aba bakunda bashobora kugirana cyangwa bashobora kubahurizamo nkibaza ntese ubona uru rwango cyangwa uru runtu runtu ruri muri aba bahanzi bacu iryo hangana hari ikintu rishobora kumara ku muziki nyarwanda nge wenda uko mbibona mu mboni zanje ngira ngo ninza no gusubiza icyo kibazo ndaza kwirinda kujya kuri za mpande ngo team B maze iminsi numva ngo team The Ben team Bruce cyangwa team Ben bisa nkaho nyine hari ibintu abanyarwanda bose ibyo numva ngo byose niba uri umunyarwanda ugomba kuba uri team Ben cyangwa team Bruce yebana hari team Big B na team B Okay, ubwo reka tuganire nk'abanyamakuru tuve mu marangamutima tuve mu marangamutima twiyambure uwo mwenda w'amarangamutima ikibazo warumbajije mu by'ukuri ntago mpamya ko uko kugereranya ariko bikavaho bisa nk'aho byajya kuba guhangana simpamya ko hari ikintu byafasha umuziki nyarwanda cyangwa se The Ben na Bruce Melody muri rusange ahubwo icyo mpamya nuko ubwo ubwabo kari babiri na amazina manini nubwo ngiye ku giti cyanjye wenda mbona ko Ben hari ukuntu izina rye riri hejuru cyane kurusha Bruce Melody ndabizi ubu ngubu abantu badukurikira ari buze kuvuga nyine kwa kundi y'abantu babiri bahanganye nk'urugero iyo uvuze Messi na Cristiano ni impaka zihoraho biterwa n'ubivuze uruhande ariko nta gushobora guhuza n'abantu bose ngo Messi ni urenze ngo Ronaldo ni urenze ariko hari byitwa kuri shingiro ukavuga uti ngendeye kuri ibi nkurikije ibi ngibi achievement runaka nakwemeza ko nkanje mu mboni zanje byaba biteye gutya gusa icyo mpamya cyo nuko iryo hangana na abafana natwe media nishiza kare twe abantu twakereye ibyo bintu iryo hangana kuko ushize nakurikiye iki interview ya Ben bamubaza kuri iryo hangana amagambo yivugiye yavuze ko abona hadakwiye kubaho guhangana we na Bruce ahubwo bakwiye gukorera hamwe byo byafasha guteza umuziki imbere ariko Bruce wese kabibona ko nigeze kubona interview ye avuga ngo umunyamakuru arabimuje aravuga ngo bazamuzane ngo baramukubita ndaza kugufasha kugira ngo tutaza kugira abo tuyobya uwitwa Alex Muyoboke ubwo bari bakubutse mu gitaramo i Burundi uwitwa Chita yaramubajije ngo ese ubona kuki babagereranya Muyoboke aravuga ngo kugira ngo izo mpaka zicike Muyoboke nk'umwe mu bantu bari muri timu ya The Ben hafi avuga ngo kugira ngo impaka zicike twazabahurije muri arena hakabaho bato Bruce Melody umunyamakuru abimubaza tese iyo bato wumva ikwiye avuga ati jewe numvishe bivugwa n'abamufasha muzamuzane mukubita akanyafu kunda babaza The Ben batese wumva bikwiye mu mvugo yakoresheje bamwe bakavuga bati nibyo akoresheje imvugo itari ngombwa ati bitewe n'amateka u Rwanda rwagize ntabwo bikwiye numva ntabwo byari bihuriye akantu k'amateka yazanyemo nibyo koko wenda igihugu cyacu ari amateka cyagize ariko simanya ko hari aho byari bihuriye niyo bato yo mu muziki ya Bruce Melody na Ben bamwe batese kwa APR na Rayon Sports birahangana ariko mu by'ukuri urebye nubwo APR na Rayon Sports bihangana football nyine ni football n'umuziki ni umuziki ni uvuga ngo kugira ngo APR ifuze itware igikombe iba yahuye na Rayon Sports kandi ikayitsinda isa itegetswe kuyitsinda nituvuge wenda niba ari finale y'igikombe runaka cyateguwe mu buryo runaka APR igahora na Rayon kugira ngo APR itware igikombe iratsinda Rayon it's a must igomba gutsinda kugira ngo ritware icyo gikombe igomba gutsinda ariko mu muziki siko bimeze
Bruce Melody ntago asabwa kugenda nga nibyo okay n'uguhangana wenda mu buryo navuga ko ari competition ariko mu buryo bw'imikorere ariko ntibivuze ngo ntago ari kwakunda kwavuze ngo APR usabwa gutsinda leo kugira ngo twari iki gikombe ntago Bruce asabwa wenda gutsinda The Ben mu buryo utaziguye kugera ngo wenda agire success mu muziki ahubwo akwiye kubaho gukorana impamvu na nifuje kwingingo ari wowe tuyiganiraho urumwe mu banyamakuru navuga ngo bamaze igihe bagize n'amahirwe yo kubona icyitwaga gumaguma ni kimwe mu bikorwa tuvuga ngo bya boostinze umuziki nyarwanda byagize n'umumaro munini by'imyidagaduro cyangwa umuziki nyarwanda dukumbuye ikintu kimeze nka ikintu nk'icyo ngicyo cyari rushano cyari hangana kandi ntekereza ko byagize uruhare mu iterambere ry'umuziki kuki noneho uyu munsi ibihugu byose duturanye nka Uganda urya kumva witwa Cindy na Sheebah barahanganye Tanzania twabonye ko umuziki wabo wabaye boosted nihangana rya Diamond na Alikiba hakaza kuvaho Alikiba naniwe hakajyamo Harmonize nawe waje kunanirwa ibihugu byose twegeranye ko bifite iryo hangana kuki twebwe turitinya ntibyaba ari ugutinyisha cyangwa guha impamvu The Ben yo gukomeza kudakorera ku muvudu kukwi ihangana ryo tuvuze ko ritagomba kubaho rikatwihura urugero nkatwe muri mu itangazamakuru ushobora gukora nanjye nkakora wenda bikaba byiza ko mbona umuvudu kuriho nanjye nkakwigiraho nkavuga ni uyu muntu ntago ukuna ari gukora nanjye ngumba gukora nkaba ngawe cyangwa se nkarenza we icyo kintu kigatuma yaba njyewe ndi gukora ngende kuri pressure bigatuma nkora cyane yaba nawe uri kugenda kuri pressure yanjye bigatuma ukora cyane none hahubwo abafana cyangwa se babantu media fan base abantu bakurikira ibyo dukora bagatangira kutugonganisha ni ukuvuga ngo rero ndaguha nk'urugero mu minsi yashize cyagiye giye hip hop yari igeze arije hip hop yari iri hejuru cyane cyaba Tuff Gang Riderman abafana bajyaga bagira gutya bagahanganisha abantu kumva ngo pifra ngo na Riderman ngo bafitanye beef kandi bonyamara hagati yabo bakabize ko nta kibazo gihari ariko twebwe media cyangwa se n'abafana kubera ko tubona wenda isoko bafite ari rimwe umwe ari muri Tuff Gang cyangwa se undi ari mu yindi kuriye tugatangira kubanganisha ku ruhande rumwe ni byiza muri showbiz ni byiza bikwiye kubaho ariko nanone ntibirenge showbiz ngo bitangire gushaka nkaho biba person kuko niba tuvuze ngo hari team Bruce na team Ben ngo na Bruce atangire yimvemo kuko ngo mpanganye na The Ben ibyo bitume baba intandaro yo kudakorana cyangwa se ngo babe bana uzabwo barabakoranye nka collabo aka kanya tuvugana Bruce Melody akoranye indirimbo na Ben nimwe mu ndirimbo ntekereza ko zakundwa cyane muri iki gihugu nibyo twese tugira ibyo twifuza nge mu mboni zanjye nk'umunyamakuru mboni iyo ndirimbo idakenewe nonaha kubera icyo ndakene impamvu mbona ko iyi ndirimbo idakenewe nonaha turacyari kwinjoyinga hari pressure iri ku mugongo wa The Ben uko bari kumugereranya na kanaka sibyo arasha nabo muhanga kaba umuntu ukeneye gukora araza gukora kugira ngo ave muri ako gatebo bamushyizemo uribuka amajwi yigeze gusohoka witwa Bruce Melody avuga ati naba nebwe bari abajamani biki arashaka kuza kuva muri ako gatebo none se nibamara gukorana ko tugiye kubarema mu bushuti ihangana ya competition iri externe iravaye uzi ikintu mukanya nakomozaga uryahangana ntago rikwiye gukuraho bwa bushuti ntago ihangana dushaka muri music industry yacu ari kuvuga ngo Bruce bwo ngo abaye umwanzi wa Ben oya ntekereza ko ibyo ngibyo nibibaho kwa gusenyera umugozi umwe ngo to boosting umuziki wacu bizagorana niba wenda tuvuge nk'urugero Ben hari opportunity runaka ashobora kuba yabona yafasha Bruce muziki ashobora kumufasha kuyigeraho niba Bruce nawe hari abonye afasha Ben mu muziki hari uburyo yamufasha kuyigeraho yamufashe ntekereza ko iryahangana idakwiye kuvamo urwango ngo Ben yavuge ngo uri akanaka ari muri team Bruce nabonye n'abanyamakuru iminsi ishize natwe byatugezeho mbona abanyamakuru bamwe barimo barahangana mu buryo bweruye umwe ngari muri team Bruce ndari muri team Ben bivamo urwango bivamo amagambo ntago ariko byagakwiye mu byukuri kuko aho ngaho cya kintu twakwise ko ari ugushakira gushyira hamwe ngo dusunikire umuziki nyarwanda kizaba cyatangiye gutakara njya nkurikira nk'abahanzi mu bindi bihugu nka Nigeria uzasanga wenda Davido arimo arakora Wizkid arimo arakora urumva mu buryo
turebye muri ubwo buryo bwo kuvuga ngo timu runaka na timu runaka na abantu bakabaye bahanganye ariko Davido yasohora indirimbo n'urugero Wizkid akaba ya posting ariko nta collab ya Wizkid na Davido tuzi nayo ariko kandi ntabwo byabujije umuziki wa Nigeria gutera imbere mu byukuri ntayo ariko urwo n'urugero nari nguhaye rwo kukwereka ko kuba bahanganye bose hadakwiye kuvama ikintu cyo rwango ngo mwatangire yiyumvemo ngo buriya ngo Bruce n'umwanzi wanje nta collab ye na nkeneye ntago nta kintu mbese twahuriraho cyaduhuza aho ngaho none biba byatangiye kurenga wa muziki twavuga ngo guhangana ko mu muziki iyo collab ibayeho nta kibazo ntacyo bitwaye reka ngo nkurugero imyaka myinshi imyaka yashize Bruce Ben na Melody na Medi na abantu twakunda guhanganisha umwe yasohora baby tukakukira nuko wenda undi yasohoye slow uri tukatangira kuzihanganisha ariko finally twaje kubona ko hagati yabo bari abantu nta rwango bafitanye baje no guhurira mu ndirimbo ba twaje no kubona ko mwashobora gukora ubukwe wenda akabupostinga mwashobora kuhura n'undi tukabona ko nta rwango ruhari nyamara ko gupostinga unyibutsa ejo ngira ngo nejo ubwo niba ritarejo bundi ubwo Bruce Melody yasohora The Ben yasohoraga indirimbo nshya yaherekeje ubukwe bwe uwitwa Dumba yabajije Bruce Melody ngo kutai postings aramubwira ati jewe ndi umuhanzi ntabwo ndi umupromoter nkuko atampostinga nanjye ntacyo bitwaye si ngombwa ko kuba Bruce Melody nakoze indirimbo ari ihame ko The Ben iposting anavuga ati si ngombwa ko tuba inshuti ahubwo ikibi nuko nakwitwaza ko tutari inshuti nkangiza ibintu bye ubundi birakwiye ko nyine tugomba gukorera umuziki mu makoperative ariko gushyigikirana birakwiye gushyigikirana birakwiye nk'uko nshobora gushyigikira uri umunyamakuru nawe ukanshyigikira nk'uko umuntu ashobora kuba ari umubusinessman agafasha undi mu businessman umuntu ashobora kuba ari umuhanzi agashyigikira undi muhanzi mugenzi we gushyigikirana nta kintu byatwara kuri indasi yacu nta n'ikintu byakwangiza gusa kuri wenda tukiri kuri iyi ntuza ishu ya Ben na Bruce njye nkanjye parole hari uburyo mbibona mu buryo butandukanye buriya The Ben hari ukuntu we ibintu abadashaka kubivugaho cyane yanabivugaho akagaragaza ko ikintu kihangana kidakenewe bamwe bakavuga ko impamvu atabivugaho ari uko afite abandi babivuga abandi bamuvugira se ntabwo ndi shuwa niba aba yabatumye sibyo ko nanone nabona ibo babi mukaye nabikomejeho navuga ngo twebwe abahanzi na media irihangana ni natwe ahubwo turishyiramo ingufu cyane kuruta abanyiri ubwite sinzi niba hari abanyamakuru baza bakavuga ko batumwe hari abandi bavugizi wenda bigira abavugizi ba Ben umunsi Ben azicara akavuga kuri iriya bato yeruye wenda birenze birayavuze Melody we n'umushatangiye kubivugaho urumva hari amajwi twumvisha avuga ko hari abati para abanebwe hari uko kuvugana nabonye interview yavuga ngo bazaze ngo bakubita akanyafuko ku kibuno urumva we atari ku muhanzi wanyu araniriza aha ngahumva ariko ntago uzapfa kubona Ben yaje ngo yerure avuge gutyo ura niko kantu agerageza kurusha Bruce nakwa murusha cyangwa wenda ni karite yindi Bruce Melody yaba murusha yo kumenya gukoresha umunwa muri showbiz karite Ben amurusha yo kumenya kumanajinga ibyo bintu abantu bari kuvuga izo mboni twe uko turi kubibona turi kubona ko abantu bahanganye Melody waraza kanabyenjenga kanatwereka koko bahanganye uwo muhanzi wanyu aririza uwo muhanzi wanyu sinamupostinga sindi umupromoter uwo muhanzi azaze bigende gutya urumva deje yamaze kutwempoza yamaze kutwereka koko bya bintu ziko koko dushobora no kwimagine dugutekereza ejo dushobora gutekereza ko bifu ihari kubera iki Melody nawe ari kutwerurira koko bya bintu bihari ariko Ben niba binahari koko muri wabizi ko bihari ntashaka kubigaragaza wenda showbiz no mu bindi bihugu uzabibona uzabona Diamond arimo avuga Harmonize arimo avuga uzabona ihangana showbiz koko nkuko njemera hagomba kubaho kuvuga tugashya showbiz ariko ntibibe ntibirenge bya bindi bya showbiz ngo usanga harimo urwanga imbere ha hantu ushobora gusanga nubwo abo bantu muri media bari kuvuga gutyo cyangwa turi kuvuga ko bahanganye bashobora guhura bagasangira n'agafanta cyangwa bakaganira
je niko mbitekereza pazo reka wenda iyo ngingo duse nk'abayicumbitse aho tuzajya tubona updates kuri iyo ngingo nekeza ko tuzajya tuba dufite umwanya wo kuganira birambuye hari umwe mu bakunzi bacu wansabye kubaza ikibazo kigenda gutya kigira kiti kuki abahanzi nyarwanda turi kubona muri iyi myaka 2022-2023 nibwo tubonye umubare munini w'abahanzi bimutse bajya gutura hanze y'igihugu ubwo turabara barimo bacarina nina turabaramo ba yamuremye Serge turabara umubare munini yewe binavugwa ko barimo andi bumuntu nabo bari mu myiteguro yo kugenda abenshi rero abo bahanzi abagezeyo iyo bakoraga uyu muziki dusanzwe tuzi yego ubwo uraza kwinjirira amaho ngaho abagezeyo kenshi rero reka tubanze kwanza twinjire turebe niki cyatuma umuhanzi ahaguruka yari Kigali yarasanzwe umuhanzi uri kuri spotlight akajya gukora ibyo twita imirimo y'amaboko muri Amerika nuko umuziki wacu nta mafaranga abamo umuziki wacu yego kuba ko nta mafaranga abamo hari abahanzi bakumva bakaguseka hari abahanzi akakanya umuziki wamaze guhereza ubuzima bwiza bahereje amazu bahereza imodoka turemeranya ko umuziki wacu uri improvinga n'amafaranga arimaraza bitandukanye na ya myaka ya kera umuziki wacu ari kunwa ururyoshye ufite karite unakunzwe ariko abawukora bashonje sofa kugeza ubu ngo dufite abahanzi navuga ko umuziki umaze kugaburira umaze guhereza agafaranga amafaranga ari mu muziki wacu ahubwo ikintu ngiye ntekereza mu mboni zanjye gishobora gutuma umuhanzi avuga ngo njyewe nari mu Rwanda ntumu star amafaranga wenda nabonaga nubwo wenda atari menshi ariko arimo araboneka agahitamo kujya kwitura muri abihugu ikintu cya mbere hari inyota yo kujya kuba hanze jene benshi turetse n'abahanzi n'abastari abajene benshi muri iki gihugu usanga bafite inyota yo kujya muri abihugu bya hanze icya kabiri hari ukuba nanone avuga ati nubwo ndi umustari naha nzwi rwose nta mafaranga cyase n'amafaranga mbona numva ariyo nta kawaye mbona kanigendere hanze nje gushaka ubuzima ibyo bifashwamo n'aba diaspora abakobwa ba diaspora rwose abakobwa ba diaspora atagize igikorwa baratumara haba hanze ko babarongoye syntax ararongoye bahatararongoye Chris hatararongoye ako nago barongora bararongorwa ahubwo bararongora ndavuga nyine bararongoye oya yararongoye ndavuga ko abahungu baturongoreye aba diaspora cyangwa ko aba diaspora ariko iyo tuvuze ngo ararongowe rukumvikanisha ko bari abagore bafite amafaranga cyangwa ari abakobwa bari hanze niko wenda sinzi niba ari cyo abantu bagenderaho bavuga ko barongowe ariko ntekereza ko harimo n'abarongorwa ku nyine kubera amafaranga kavuga ati uyu muntu mu minsi yashize arabona abonaga bavuga ngo ngukanaka ngo umukecuru ngaramutwaye ngatwaye n'umukecuru ntawe nzi muri abo bavugaga ariko icyo ari cyose aribo urumva ko anyway ni ukuvuga ngo mu by'ukuri abahanzi bacu amafaranga ari mu muziki nyarwanda arimo aragenda azamu ariko ntago ahagije karacyari byinshi byo gukora isoko ryacu riracyari ritoya uburyo turihungira nka Charina nina bivugwa ko ngo bagiye mu mizi ngo mu mirima iyo hasi ubu bari guhinga iyo makuru ari kuzi ako baranundi umuziki wari waratangiye kubananira buriya se cyangwa wari warakuze ni ukuvuga ngo mu by'ukuri buriya bagitandukana na muyoboke pe wabonye ko byatangiye gusa naho byanze byatangiye gusa naho wariya muyoboke nubwo njye hari ibintu byinshi ntemeranyaho nawe ariko nemera ko ari umuntu rwose warushoboye gufata umuhanzi akamumanajinga umuhanzi akabona amafaranga cyangwa se akabasha kubaho neza kandi agakora n'umuziki yego hanyuma rero ikibazo kindi kiragira kiti kuki abenshi muri aba bahanzi bava hano bari basanzwe bakora umuziki w'isi cyangwa secular music abenshi iyo bagezeyo batangira gukora gospel barahindura bagakora gospel abenshi ubwo ndaguhingero ngendeye kuri Medi nyuma y'igihe agiye muri gospel witwa Kitoko bibarwa ari ajya muri gospel witwa Umutare Gabi agiye muri gospel ase nawe aracyaririmba Gabi yego aba bahanzi rero kujya muri gospel nuko bagerayo bagakirizwayo cyangwa n'ubuhungiro bwo kwitwa abanebwe
Gospel akaba ari umuziki w'abanebwe. Oya, ahubwo akaba ari umuziki w'abantu batashyira badatanga pressure. Eh, kuburyo azakora karirimbo kame mu myaka 10 ntagire uvuga ngari hehe. Ntagire uvuga ngo ari hehe. Ubu wakubaza ngo gahonga iraheruka gusohora indirimbo ryari biragoye. Kandi gihe azazira azayishyira hanze tunayikunda abantu bayikunda. Gusa wenda icyo navuga nka Medi, Medi we ntekereza ko ashobora kuba harabayeho gukizwa. Kuko nyuma yo gukora ubukwe Medi yatangiye kujya agaragara nk'umuntu wacijijwe, nibwo twumvise ngo agiye kujya akora indirimbo sa gospel. Ariko njye si mpamya ko wenda ntago ndabyizera neza ko Medi yavuyemo ni muri sekera burundu. Nubwo wenda tuzabyemezwa nuko twabona indi ndirimbo imeze nka za slowly, imeze nk'izindi zose yagiye akora za zindi za kera zamubwire, ariko simpamya ko arava muri sekira. Hanyuma icyo kintu cyo kuva gusa nkaho bahunze sekira bakajya muri gospel buriya biterwa n'ikintu cyamujyanye hanze, kuko nka bakamishikamisha se ntiyageza gukomeza gukora indirimbo za sekira. Ariko nariza akora turazibona. Ahubwo ikintu wakwibaza kuki abahanzi bavuye mu Rwanda bakoraga bagera hanze umuziki bakawureka? Icyo kandi ubwo niba umuntu akoze indirimbo imwe mu mwaka 10 ni nkaho ariga umuziki abatacyi atagikora umuziki. Ko nka Kitoko simpamya ko abantu benshi bibukaga ko ari n'umuhanzi uri gukora, nyine abantu bari baramwibagishwa kuva twenda yagiye mu bindi, yagiye kwiga, yagiye mu biki, umuziki yarawuretse cyangwa se afite ibindi yikorera. Ikintu nemeranyaho nawe cyo nuko ibyo aribyo byose bose uko bare abo ngabo twavuze baba bagiye hanze, yaba kamishini twari tumubuze ariko nawe bwarajyamo, yaba Umutare Gabi, yaba batimusi ibyo kwenda timusi bashobora kubona umuziki yarawuretse nubwo akeza bitangaza. Ariko yigeze gukanyakanya na wakora gospel birahanga yanga gufata. Icyo twakwemeranya nuko abahanze bavuye mu Rwanda iyo bageze hanze umuziki birabagora. Sinzi wenda niba kwa kundi Kigali avuga ati producers tumaze kumenyerana, wenda abamufasha babiri ari hiringa bimworohere yagera hanze wenda bikamucanga, kwa kundi nyine umuntu yabaye mukina na gikunda akavuga ati nubwashize imyaka 10 kugira ngo nongere nifatishe ba bantu banje, ba bantu bari baranyibagiwe bumvaga bibaza bati Kitoko abahe haracyaririmba, reka nshaka ukuntu nazukira muri gospel ndebe ko nakongera kwiyegereza abantu. Kuko simpamya ko hari uweruye ngo atubwire ngo njyewe sekira sinzongera ndakarabye muri abo bose. Simpamya ko hari uwagiye bakumva nkoranyambaga cyangwa se n'ahandi kavuga ati njyewe nderuye sinzongera kuririmba umuziki usanzwe. Cyangwa abananiwe gutwikira ibihangano byabo wenda bikaba byarabananiye inkeya basohoye ntizikundwe. Bakaba bashaka kwihisha muri gospel. Nabyo birashoboka. Pazo, narimvuze akantu ko gutwika. Ikintu cyitwa gutwika. Inyarugenge ukibona ute? Gutwika njye muri showbiz ndabyemera. Gutwika ndabyemera. Uzasanga umuhanzi witwa Diamond. Urasuka ari umuhanga cyane mujyanye no kuririmba n'iki. Abo Diamond azi gutwika, azi gusasira. Diamond azagereza naba adafite indirimbo, afite umukobwa yateye inda. Naba nta mukobwa yateye inda. Azashakisha uburyo bwose ahora kuri platform yego. Ahore mu mutwe y'abantu nk'iserere. Gutwika rero hari ikintu bibyara muri showbiz kandi birakora. Niba agiye ngo gusohora indirimbo agerageze ikintu gituma avugwa, uzabibona ba Mayra Cyrus bajyaga babikora kera agafata ifoto yambaye ubusa agashyira hanze akayambika ubusa, nyine akagerageza ku buryo ari butwe kugira ngo abantu babe bamuvugwaho bari kuvugwa nasohora ya ndirimbo izigwa nyine ahantu navuga hameze nko mu muriro nyine igahagurumana kugira ngo nyine ahore kuri platform. Gutwika rero njyewe ndabyemera muri showbiz ndanabikunda cyane. Ahubwo abahanzi bacu bagakwiye kwiga ikintu cyitwa gutwika. Akavuga ati niki kiratuma mpora mvugwa niba nta ndirimbo nshya mfite, sibyo? Ndahumaze imyaka ingahe ntasohora cyangwa se amaze amezi angahe nakawe ndimo mvugwa. Rihana azagenda amara imyaka myinshi nta ndirimbo ikundwa afite ariko ashakisha ibindi binara bavugwamo ku buryo atari buze kwibagirana kuri spotlight. Rimwe na rimwe rero icyo kintu cyo kuba twemera gutwika, kuba gutwika byakora hari ubwo twisanga twamaze kugera mu mirongo tutakabaye turimo. Ndaguha urugero, tukisanga rimwe na rimwe turimo turakora iby'amategeko ahana. Turi gutwikira igitaramo, sinzi niba wabonye saga y'uwitwa Brian na Yago. Se buriya ni igitaramo batwishyiraga?
mu mboni z'abanyamakuru n'abasesenguzi bacye twaganiriye barimo uwitwa Sharomi nana musuhuze yambwiye ko we abona ari imiteguro y'igitaramo abona ko yagona Brian bibamaze iminsi twumva amagambo kumba nkoranyambaga nta rura kura guterana amagambo cyase ruha rwango twumva nta ruhari no kugira ngo batwikire igitaramo bishora kuba ari ugutwikira igitaramo cyasuwejo album launch kiri ku itariki 22 ngo aho badakorana yawo ma interview yaba niki rero ari ubwo no rugero nari nkomojeho hakaba gutwika banatwika bibeshya kuko gutwika ngiye navuze nemera ntaga ari kuriye uratwika uvuga ibintu bishobora gushyirishamo kuko ni mushuka icara hano ukavuga uburyo cy'umuntu nk'urumugi urumva nyine urabizi kuva na kera warubizi karunwa kandi kunywa urumugi mu gihugu cyacu ntibyemewe n'icyaha wahishira icyaha na deje wabaye umunyabyaha iyo wicaye ukavuga ko umuntu ahohotera cyangwa se wenda kuryamana nabo bakujyitsi nabyo ntago mu Rwanda biraba icyaha uko mbitekereza ko nta muntu ndumva wabihaniwe azira ko ari yaryamanye n'umuhuje igitsina ariko yo vuze ko fata ngo n'utwana tutoya ngakatu bakaryamana urumva aho ngaba hajemo ikintu cy'icyaha kujya kuvuga rero ko umuntu akora ibyo bintu nabyo kandi cyangwa se yabikoraga nawe ubizi isaha n'isaha wowe urimo witeza aribo bazo hanyuma rero hari uburyo bushoboka hari uburyo bushoboka abahanzi bacu bashobora gutwikira ibihanga birashoboka ariko ngiye nkuko nakubwiye ngiye nka parole uko mbyemera uko mbyumva hari uburyo bwiza ushobora gutwika ugahora uvugwa cyangwa se n'indirimbo yawe igiye kuza naguhaye nk'urugero niba umaze igihe kinini reka nkwe nk'urugero nk'umuhanzi witwa kwinci abakunze mu kinyarwanda tumaze kumwibagirwa ikiza ko nta ndirimbo yiheruka tuvuge ko aka kanya ari gukora indirimbo agiye gusohora indirimbo kwinci akeneye ikintu kiri butume abahanzi abakunze mu kinyarwanda natwe abafana natwe media twongera kwibuka ko kwinci ahari kuka kanya tuvuza abahanzi kazi bahari uzahita wumva ariyeri weize ari nesano kugira ngo utekereze kwinisha bizagusabye igihe kuko amaze igihe kinini asa nkacecetse urumva niba ashaka kugaruka cyase niba ashaka gukora indirimbo yakaba yategura cya kintu gituma turi butangire kumuvugaho kugira ngo ya ndirimbo izaze n'umundi twumva kari wa muntu tuma umaze iminsi ari kuvuga gutwika rero ngiye numva ko rwose ntacyo byabitwaye mu gihe umuntu ari azirongaza uri gutwika mu bintu navuga ko bitari bikurikije amategeko mu bintu bitari bugira icyo bitwara societe kuko ntago wenda nk'umuco wacu muri rusange ntago abanyarwanda tumenyere kubona umuntu wambaye ubusa ntago rero uzaza utwika wambaye ubusa mu Rwanda ntitubimenyereye ntitwabimenyereye bimaze kubimenyera ejo bundi wabonye uyu mwana w'umukobwa wari washyize amabere hanze umwana w'umukobwa naramubonye hari undi kwa Dane ejo bundi hari undi mu gitaramo ariko wenda sinzi niba turi kugenda dutera imbere usibye ko umuco ibintu by'umuco byo hari umushaka kubwira ati si ubundi umuco ni iki umuco si ubundi biterwa mbese n'umuntu ushaka ku nangira ashaka kubivugamo hari uzakubwira ati hari ahantu umuntu abagiye mu gitaramo abagiye kuinjoyinga agomba kuinjoyinga ukabiyumva hari n'uzakubwira ati reka bira ntago bikwiye ko umubyeyi ugiye kurerera u Rwanda w'ejo hazaza bira ntibikwiriye urumva nyine umuco w'umuntu abivuguruye kuri wowe wenda two kuza kujya mu muco cyane turi kugana ku musozo w'iki kiganiro ariko ako kantu sinagenda ntakakubajije kuri wowe umukobwa wagiye mu gitaramo bamwe nabonye bamusabira bati nafungwe abandi bati wamufotoye nawe afungwe yakoze ishyano muri bari abantu babiri ninde wari nyirikosa abahe babiri ari uwafotoye ifoto ndetse n'uwambaye n'uwafotowe kuri iyi ni kuvuga ngo mu by'ukuri wenda hariya bari mu konseri ni mu gitaramo ntangeri runaka bakumiriye abana batoya baba bahari kandi niyo foto aho yagiye ku karubanda ku mbuga nkoranyambaga abana batoya basigaye bajyaho urumva mu by'ukuri navuga ko nyiri ubwite we sinzi niba ari kuryoherwa n'umuziki agatwarwa sinzi niba hari ibisindisha yari yafashe ariko ra mwana w'umukobwa yararengereye wafotoye ifoto we ntago nge mbona ko hari ikosa yakoze kuko nk'umuntu ni wari uri reka tuvuge ko wenda nubwo ntazi wayifotoye niba ari nk'umunyamakuru niba ari umubloga niba ari undi muntu wari uri hariya kuba yafotora ifoto hari mu bantu benshi hari muri public hari mu ruhame ntago yasanze umuntu ahantu hiherereye mu bwere cyangwa se mwibanga ngo amufotore
hari afite ibintu biri ku karubanda ahubwo wa mwari uriya mukobwa wagiye ku karubanda kamera kuri yakagera haba kuriya ese we ntago yarakibuka ko abanyarwanda dufite indangagaciro zo kuba hari uko wakwitwara mu ruhame cyangwa kutakwitwara nikiza kikosa ari ryo uriya mukobwa wagaragaye ameze kuriya kuruta iryo wamufotoye ukabona ari ikosa rya mutemera uhitaka ku buryo bamusabira gufungwa ntago wenda tu kuko mu Rwanda kenshi ntitumenyereye kubona ibintu nka biriya sibye ko abamuvandimwe bwo nditwaganaga umunyamakuru arambwira atari kuziko n'abanyamerika no mu bindi bihugu nababandi tubona bakuyeho agerageza byibura nimoka kayihisha aturiya we yari yeruye neza rwose bona nta n'icyo bimutwaye akeneye kuganirizwa kandi urubyiruko muri rusange kenshi sinzi niba hari ugushaka kuryoshya cyane tukarengera hari ibintu bidakwiye kukora azaba umubyeyi azabyara kandi ra foto ntago izavaho izahoraho nawe ubwo hari imyaka ashobora kuzageramo akagira depression kubera iriya foto yayibona n'umubyeyi abana be barareba ifoto ye cyangwa se abana be bakakurana n'iryo pfunwe cyo kuba bafite umubyeyi wigeze gukora ibintu nka biriya mu ruhame urumva mu by'ukuri nawe turetse no kuba ribu yamufunga cyangwa se yanafatwa kanafungwa nawe mu nyungu ze personal ku giti cye bizamugeraho ingaruka zitari nziza icya mbere yakaba yakorerwa no kuganirizwa kuruta uko yafungwa ko ntekereza eka dushimire cyane kana brands baba batumye ibi biganiro bibageraho nibo bantu banyambi ku munsi natangiye kujya kuri kamera karabaye munyitege nkwibutse ko ushobora kubasanga mu nyubako ya Chique muri -2 mu muryango wa B056 bafite sandari nziza dushimire cyane Smart House baba babanye natwe dushimire cyane Sharomi kuri kamera nshimire cyane Pazo Palor Pazo wakoze cyane urakoze cyane ahubwo barabana abanyo tudukweta twiza no kuzabambirira baka aciye impaka inyaruge impaka byo kabisa ahubwo ibiciro byabo ntago bahenda reka da none ubu ngubu rero nka couple wowe na madame ku 2025 mufite mo sandare byiri nziza kabisa ahubwo ayawe ndava hano nyatwaye nyaverise yo niko bimeze bagoze cyane fazo barakoze cyane brother